Umutwe wa M23 umaze gusohora itangazo ritanga ihumure ku baturage. Ni itangazo ryatanzwe n'umuvugizi wa M23 aho yabwiye abaturage amagambo akomeye, amagambo abaturage batangiye kuvuga bati nibaze barebe ibigo mpuzamahanga ndetse n'ibyo bihugu bikomeye bivuga ko M23 ari umutwe w'iterabwoba, bamenye neza umutwe w'iterabwoba n'umutwe uharanira inyungu z'abaturage ndetse na leta itita ku baturage. Iri ni ijambo ryakoze ku mitima y'abantu benshi bagiye batandukanye, aho yagize ati twebwe turabizi neza ko twiteguye gukora buri kimwe, twamaze gutanga ibitambo byacu kabone nubwo tugihumeye ku mwuka w'abazima. Baturage nimutuze, nimubeho mwishimye kandi munezerewe, mwe muri inshingano zacu, muri abami kuri twe. Ni twebwe bantu bonyine bagomba gukora buri kimwe cyose mukaryama kandi mugasinzira. Nimuhumure igihe cyacu nuko kitaragera, nimuhumure izo nzozi zose mufite zo kwicara mugatekana mu gihugu cyababyaye, zizageraho zibimamo. Muri abantu bakomeye kuri twe, inshingano zacu ndetse n'ibiganza byacu ndetse n'amaraso yacu yamaze gutanga indahiro yuko tuguhiye kubarinda kandi tukabarinda nk'abami, tukabarinda nk'abaja banyu, kuko nibyo twarahiye. Kuba mutuje mutekanye nibyo byishimo byacu, nizo nzozi za buri musirikare wa M23, kuko ari byo bintu byonyine turwanira. Turabizi neza ko dufite ubutegetsi butari bwiza bubangamira abaturage umunsi ku munsi, ariko natwe twiteguye kurwana kugeza ku mwuka wacu wa nyuma, aturwanya buri muntu wese ushobora kugira icyo akora kugira ngo ababuze umutekano. Mwe nimutuze mudusengere kandi mwumve mutekanye, ibintu bizagenda neza vuba hangaha. Tuzaganira nabo ku bwiza n'ububi, kandi kabone naho batwica ntabwo bazica n'ibyiringiro byacu, ntibazica n'ibyiringiro dufite twakuranye, ntabwo bazica intego zacu nyamukuru. Byanze bikunze gahenge tuzakabona, ituze rizaza. Nimuhumure gusa abakibatera ingabo mu bitugu, igihe cyabo kizagera maze bone umungane kandi bajye kure, bazaduhunga ndabizi. Aya ni amagambo yatangajwe n'umuvugizi wa M23 aho yabwiraga abaturage ko abaturage ari abami kandi bakomeye, kandi ko kubarinda ari inshingano zabo, kandi ko biteguye gukora buri kimwe cyose bagatanga umutekano usesuye kandi urambye ku baturage bakomeje kumeneshwa na guverinoma ya Felix Tshisekedi afatanyije n'imitwe y'iterabwoba arizo FDLR ndetse n'indi mitwe igiye itandukanye harimo na za Wazalendo. Bivugwa neza ko iyi ngiyi yose ishyigikiwe na leta ndetse kandi kajya gusenya umutekano w'abaturage bitwaje neza ko leta ibari inyuma. Gusema 23 yakomeje ivuga ko ngo bamaze kurahiza amaboko yabo, akanwa kabo, umutima wabo ndetse n'amaraso batembamo kurinda abami babo aribo baturage. Aya ni amagambo yakoze ku mitima y'abaturage bose bavuga ko biteguye kwereka isi yose ko umutwe bita uwiterabwoba wa M23 uhagaze ku nyungu z'umuturage, udahagaze ku nyungu za politike, ahubwo bahagaze ku nyungu z'umuturage w'imwe ijambo mu gihugu cye ushaka kumeneshwa no kugirwa impunzi umunsi ku munsi. Ibintu rero abaturage bavuga ko ibyo miryango mpuzamahanga ivugira kure itazi ibiri kuba yakabaye imanuka ikazi kareba ukuri kandi gahita ihindura imvugo igitaraganya. Yavuze ko byanze bikunze M23 impamvu barwana kuko ari impamvu nzima kandi zumvikana zizagerwaho nta kabuza, uko byagenda kose ku giciro icyo ari cyo cyose cyagerwaho cyangwa cyakenerwaho kugira ngo ibintu bashe kujya mu murongo. Uko kandi rero bakavuga ko ari ukuri uko byagenda kose. Amakuru yamaze kugera hanze agaragaza uburyo uwahoze ari perezida w'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo Joseph Kabila yipfumuye inda. Ni nyuma y'aho uwahoze ari icyegera cya Kabila yahishuye uko bahaye ubutegetsi Antoine Felix Tshisekedi atatsinze amatora mu rwego rwo kugira ko yagabanya igitutu abaturage babe bari kumushyiraho. Nibyo koko Mbuyu Jean Buyongora wahoze ari umujyanama wihariye wa Perezida Joseph Kabila mu bijyanye n'umutekano yahishuye ukuntu Tshisekedi atigeze atsinda amatora ya Perezida mu mwaka 2018, ahubwo ngo habayeho kubyumvikanaho
ku ruhande rwa Kabila maze akemera kumuharira mu rwego rwo kugabanya igitutu abaturage babaye kumushyiraho. Ruyongora yabitangaje muri iyi minsi aho amashusho amugaragaza imbere y'abantu bikekwa ko ari abanyamakuru asobanura uko byagenze ngo Tshisekedi agere ku butegetsi bw'igihugu cya Repubulika na Demokarasi ya Congo. Mu busanzwe ibyavuye mu matora ya perezida mu mwaka wa 2018 bigaragaza ko Antoine Felix Tshisekedi ari we waje ku mwanya wa mbere, agakurikirwa na Martin Fayulu wahabwaga amahirwe menshi, mu gihe ku mwanya wa gatatu haje Emmanuel Ramazani Shadrai wari watanzwe n'ishyaka rya Kabila. Ruyongora yahishuye ko Tshisekedi atari yatsinze amatora, ahubwo ngo habayeho kumvikana n'uruhande rwa Kabila. Yagize ati: "Noherejwe kujya kuganira na Fayulu, arampakanira ambwira ko ntabyo kumvikana." Agira ati: "Ningera ku butegetsi nzabashyira muri gereza." Twahise tujya kureba rero Felix, nuko ubutegetsi bwe bwaje kugerwaho. Ibyavuzwe na Ruyongora bije bikurikira ibyo Perezida Emmanuel Macron yavuze mu ruzinduko aherukamo i Kinshasa muri Werurwe uyu mwaka. Icyo gihe Emmanuel Macron yasubizaga Antoine Felix Tshisekedi wari ugaragaje ko atishimiye amagambo wahoze ari Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'Ubufaransa Jean-Yves Le Drian yigeze kuvuga ashimangira ko amatora yashyize Tshisekedi ku butegetsi yabayemo uburiganya bukomeye. Mu kwisobanura, Emmanuel Macron yagize ati: "Nyakubahwa Perezida, ibyo bintu tuzi aho bituruka, tuzi uburyo amatora yakozwemo. Kiliziya Katolika muri Congo ubwo amatora ya Perezida yarangiraga muri 2018 yatangaje ko ifite ibimenyetso n'ibihamya by'uko Antoine Felix Tshisekedi atari we wari watsinze amatora, icyakora ko yarushijwe imbaraga n'ubutegetsi bwa Kabila bwari bumukomeyeho kuri Tshisekedi." Ibijyanye n'uko Tshisekedi atatsinze amatora byatangiye kwiyongera ubwo Tshisekedi yashwanaga n'impuzamashyaka ya FCC ya Kabila akanasesa guverinoma bari bahuriyemo, bikarangira Tshisekedi ashinze irindi huriro yise Union Sacre. Mu gihe manda Tshisekedi ibura amezi atandatu ngo irangire, ntabwo Kabila n'ishyaka rye baragaragaza uruhande bazahagararamo. Icyakora mu ntangiriro z'iki cyumweru byavuzwe ko Kabila amaze iminsi yohereza intumwa mu bihugu bitandukanye anagaragaza ko atewe impungenge n'imitegurire y'amatora muri iki gihugu. Ni mu gihe kandi ku rundi ruhande ubutegetsi bwa Tshisekedi bukomeje kwikiza benshi mubo batavuga rumwe nabwo, bashinjwa ibyaha bimeze kimwe byo gukorana n'u Rwanda cyangwa umutwe wa 23. Ibintu aka kanya bitaramara gutangirwa ibisobanuro ibyari byo byose, ibintu bikomeje gufatwa nk'aho Antoine Felix Tshisekedi ashaka gukura buri muntu wese ushobora kuba yagira uruhare mu gutuma ataza gutsindira manda ya kabiri cyangwa agakurwa ku butegetsi igitaraganya mu bintu atigeze amenya, akaba ariyo biri gutuma bikiza mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Kugeza ubu havugwa neza ko amatora ashobora kuzabamo uburiganya cyangwa imyivumbagatanyo ikomeye. Ibi n'abanyekongo biteze mu minsi iri imbere mu gihe amatora azaba atangiye kuri ubu butaka bwa Repubulika na Demokarasi ya Congo. Ni mu gihe kandi